hari mu gitondo kubera ko nari ndi mu bice bya Kimironko ku ivuriro bita Ubumwe Polyclinic. Ubu nari ndwarije umubyeyi wanjye papa umbyara mu gitondo cyo kuri iyo tariki 19 nibwo nagiye hepfo yaho Kimironko ahantu dufite famiye, hari ibyo nari ngiye kumuzanira umubyeyi yari akeneye. Mu nzu ndi kugenda nza kugira ikibazo ndakubwa kuko nanjye nari murwaje n'ubundi maze iminsi mvuye kwa muganga, hanyuma ngira ikibazo ndakubwa mu nzira. Mutarambirwa Isaac atangaza ko ubwo yamaraga kubona akubwe yanyarukiye mu rugo ruri hafi asuhuje burumwikiriza niko kugana mu bwiherero, ariko akigeramo ngo yumvise umuntu agenda hanze niko gusohoka ngo abanze amusobanurire. Nitwa Isaac Mutarambirwa. Tariki 19 nahuye n'ibibazo n'umuntu wampohoteye hari mu gitondo kubera ko nari ndi mu bice bya Kimironko ku ivuriro bita Ubumwe Polyclinic. Ubu nari ndwarije umubyeyi wanjye papa umbyara mu gitondo cyo kuri iyo tariki 19 nibwo nagiye hepfo yaho Kimironko ahantu dufite famiye, hari ibyo nari ngiye kumuzanira umubyeyi yari akeneye. Mu nzu ndi kugenda nza kugira ikibazo ndakubwa kuko nanjye nari murwaje n'ubundi maze iminsi mvuye kwa muganga, hanyuma ngira ikibazo ndakubwa mu nzira. Ndabona rero izo karitsiye nari ndimo nabonaga ari mu bipangu shaka gukomanga ahantu ku bipangu by'abandi nkareba nkabuze umuntu waza kumfungurira ashobora kungeraho bitinze kuko akenshi amazu aba ari kure, hanyuma ngerageza kureba ahantu mbona byanyorohera kuhita ninjira nkagera aho bampa ubwo bufasha ninjira mu rugo rw'umuntu bamwita amazina ye bamwita Habimana Fulgence, ariko aho muri iyo karitsiye numvaga bamwita Ngabo, n'abantu bari aho ngaho numvaga bamuhamagara Ngabo. Ninjiye aho ngaho ndakomeza kuko nabonaga nta muntu uri aho imbere, ninjira mu gikari naho nsanga umuryango urafunze gerageza gukomanga kuko numvaga harimo radiyo irimo iravuga ndavuga ibyo aribyo byose hano harimo umuntu, ndakomanga numva nta muntu nyitaba, hanyuma nza kumva nyuma hashize akanya nza kumva umuntu azimije ya radiyo yitaba telefone. Mu gihe yitabye telefone ndongera ndakomanga kugira ngo byibura abe yanyumva aze mubwire ibyangenzaga. Wa muntu ntago yaje, nkumva merewe nabi kubera ikibazo nari mfite, ndagenda njya mu bwiherero ndavuga ibyo aribyo byose uri buze wese ndamusobanurira uko byari bigenze ko ndabonaga nta n'undi muntu uri aho hanze. Ndagenda njya mu bwiherero mu gihe ndi gufasha ibyo nari mfite mu mufuka hasi, nari mfite telefone n'ibindi byangombwa mbishyira ku ruhande kugira ngo ntaba nagira impanuka nkabitamo cyangwa se bikambangamira. Igihe nicaye numva umuntu arimo aragenda hanze, ndasohoka nahise nsohoka ngira ngo ndebe uwo muntu mubwire ibyo ari byo nkaza kuba namukanga cyangwa akagira ikindi kibazo kivuka. Wa muntu nsohotse kuko mpita asanga umugabo ari aho hanze asa nk'umuntu ubyutse ko yari yambaye agakabutura hejuru nta kintu yambaye, ndamuvugisha mwaramutse tumwaramutse bite byawe ni byiza, ndamubwira ati nari ngize ikibazo ndakubwa ndi ku nzira hano ndavuga ni reka nze hano mbasabe ubwiherero. Umugabo rwose arambwira n'umutima mwiza ngo genda ukore byawe nta kibazo ugende. Mu gihe ninjiye aho ngaho muri toilette
nasubiye muri toilette ari byangenzaga ndangije ndasohoka sohotse nkikata gatoya mpita mpura na wa mugabo afite inkoni imeze nk'umuhini w'isuka ni umuhini w'isuka urebye asa nkaho bari barakuye mbonye afite icyo kintu ndikanga sugasi uyu muntu yanyikanzemo umujura bigenze biti intera ubwoba cyane arambwira ati bite byane byiza icara hasi ndicara hamwe ati kuramo ibintu byose ufite mu mufuka utereka hariya ko n'ubundi telefone nari nkizi ifite mu ntoki nibwo nari nkisohoka muri toilette mbanteretse telefone hasi ngo kuramo n'ibyo ufite byose mu mufuka mbikuramo mbitereka hariya kuramo amarinete nyakuramo nyatereka hariya arambaza urava ukajya hehe ninde ukuzanye hano musobanurira wa mugabo we nakubwiye ko nari mfite ikibazo nakubwiye nzagutira ubwiherero nanagukomangiye rwose ngo urava he uturuka he iwanyu ni he ndamwereka ibyangombwa byanjye byose abirebaho ndetse nari mfite n'igipapuro cya clearance nari nandikiwe n'umuganga kuko nagombaga kujya nsimburana n'undi aho ngaho kurwaza umubyeyi wanjye mu gihe bimweretse arasoma mahirwe nari mfite n'ibyangombwa by'umubyeyi wanjye kurumva ninjye wari umuriho avuga ko nyuma yo gusohoka yahise abwirwa gushyira buri kimwe cyose yari afite hasi anakurwamo inkweto atangira gukubitwa abwirwa ko agomba kwicwa kugeza ubwo abaturage batabaje inzego z'umutekano kuko bo ngo batajya batinyuka Habimana Fulgence wari warahiye kwica uyu mwana w'umusore nawe agafungwa Havugimana Augustin ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu wanagaragaye akiza ubwo iki kibazo cyabaga yabwiye BTN TV uko yaje gutabazwa nitwa Havugimana Augustin abashinzwe umutekano hano mu mudugudu w'ishuti mu kagari ka Bibare umurenge wa Kimironko ku makuru ajyanye n'uriya mugabo ngabo ahagana mu masaha 4 n'iminota 40 nabaye barampamagaye abasha kumbwira yuko ashaka umuntu ashaka ngo abashaka umugabo bita Ngabo Fulgence abenshi bamuze ku izina rya Ngabo ariko yitwa Habimana Fulgence avuga yuko ashaka kwica ari gukubita umuntu arahageze maze kuhagera sanga ari gushaka ari yamukubise cyane gerageza kumuboza ariko nkimara kuhagera nanjye arambwira ngo nanjye ngo aranyica none ahubwo ndamubwira ngo rero n'umbujasha ese uranyica twapfuye iki ngo nyine ngo ndakwica nkuko ngo ashaka kwica n'uyu nguyu ngo uyu muwe ngo ubundi ngo ndamwica ngo nimara kumwica ngo ubundi ngo njye kuri police ngo nagerageje uburyo kumufasha kubanza kumwaka kiriya giti maze kukimwaka rero umugabo aratangiye noneho atangira kongera kumukubita cyane ariko ngo ngerageza uburyo kibwo kumutabara nk'uko mwabashije kubibona nubwo bitari byoroshye ubwo rero nibwo umugabo noneho nyaje kuza nyuma yaho baza kuntabara n'abandi polisi irahagera imaze kuhagera kandi naho polisi nayo imaze kuhagera ntago yarekeye aho ngaho yakomeje kumukubita cyane nibwo bahise bamufata polisi yahise izana amapingo iramwambika
nibaza kuyamwambika rero noneho aramufata baramujyana nuko byagenze. Ubusanzwe uyu mugabo abanyeti n'abaturage kuko wabonaga ameze nk'inyamaswa. Uwo mugabo akunda gukorana n'abaturage ariko nyine mu bigaragara byo mwabonye ukuntu byari bimeze abonaga ko ameze nk'igikoko cyane kuko we icyari kimurimo cyane cyane kuko ari ukwica uwo muntu ngubundi ngo akajya muri polisi. Hariya ahantu aba ahaba gute ahabana nandi hamaze igihe kingana iki bimeze bite? Hariya ahantu aba ahamaze igihe kinini cyane mu buryo bwo kuhaba bwo ahaba iriya nzu ntabwo tuzi nyirayo nawe ahaba kuriya ntawuzi ngo nyirayo ninde cyangwa ngo ninde mbega ntabwo tumuzi nyirayo nawe tumubona amakuru yane kuri abamo. Kugeza ubu Habimana Fulgence yamaze gukorerwa dosiye ashyikirizwa ubutabera aho kuri ubu afungiye Rusororo akaba ategerejwe kuburanisha. Bamwe mu baturage batangaza ko impamvu uyu ngabo abaye watya ngo ari uko afite mwene wabo w'umudepite ajya akora amakosa hanyuma akamufunguza iyo yakoze icyaha. Gusa yakaba ari amakuru tugiperereza kugira ngo tumenye ukuri kwayo. Ikindi ni uko uru rugo abamo rushaje n'ubwo ubuyobozi bw'umudugudu buvuga yuko hatazwi nyirarwo. Gusa abaturage bahwibisa ko nyirarwo yasize akoze jenoside mu Rwanda ubikekwa ko uyu ngabo yaba ari na mwene wabo. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV i Kigali.